Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzaka. Uriya muntu noneho uramubona? Kubw'umwuka we ise mubonamo amafaranga uriya rwose. Ngwino nshuti y'Imana. Yewe se, wowe rero dushaka. Muri uyu munsi Imana igufiteho umugambi. Umeze gute se nshuti y'Imana? Bimeze neza, mwebwe se? Nta kuntu bitamera neza duhuye n'umukiriya. Umukiriya w'iki? Ni umukiriya w'Imana. Ubwo se Imana yabantumyeho iki? Uyu munsi Imana yakudutumyeho ngo tukwitumeho tukugendere. Urabyumva ute wakiriye agakiza? Sawa, nta kibazo. Ah, muvandi, ngiye kugusomera amagambo y'Imana aboneka muri Zaburi ya 31, ya 32, sorry, umurongo wa 8. Haranditse ngo: nzakwigisha nkwereke inzira unyuramo, nzakugira inama. Ijisho ryanjye rizahora kuri wowe. Urabyumva neza? Nzakwigisha nkwereke inzira unyuramo. Haleluya. Amen. God, Jeremiah bibarneke. Imana iravuga ati mwese imbere yayo muzambara ubusa. Burasa bavandi, nanjye buriya nzajya mu ijuru nambaye ubusa. Ntubiharanire. Bruce Melody azajyayo yambaye ubusa. Uretse pastor, nawe uzajyayo wambaye ubusa. Ngira ndagaswi, nimbiharanire nzajyayo nambaye ubusa. Mbega ibi pasiteri, burya muranatukana. Uyu munsi rero Imana yatubwiye ngo tukugendere. Wowe n'umuryango wawe. Receive ikoherereze energy, imbaraga, a power, ingufu, receive a water, ama ikoherereza amafaranga, receive wesi, ikoherereza imodoka, and receive agriculture, ikoherereza guhena indege, and receive air. ikoherereza ubusa. N'umuki? None se nabyuze hasura uwariye Kandi hakanywa uwejeje. Akoze ko umuntu yahaza asura. Ye, naringize ngo niba abapasiteri b'iki gihe bigize abatekamutwe. Abo ngabo baba bakiga akazi, kandi twe turi abantu. Ni umwuka w'Imana ubidukoresheje, ariko mwana urarabushye. Ntajya uva ku bantu bafite o mu mutwe. Ko mumagarikiza ahangaha, mwambwiye icyo mumbwira nkiciraho. Mwumva ibyo nkora. Muri sakindi haranditse ngo uguhera n'iryo zina ry'umwami. Uri kubyumva? Haleluya. N'iryo zina ry'umwami uzanyura mu ijuru, uzajya mu ijuru unyure mu nzira nziza irambuye. Numara kwakira Yesu n'umwami n'umukiza, urabyumva? Wambaye ubusa. Uzajya mu ijuru wambaye ubusa, uzagenda wambaye amaribaya, wambaye amaforongo, wambaye shoreriwuko, wambaye na za bodani na bote. Oh, haleluya, haleluya, abantu b'Imana. Mwumvishije muvuga neza ijambo ry'Imana, mwumva yuko twakomereza amasengesho mu rugo, mwanyemera tukagenda. Nguvuza kandi Imana izakwibukira tujyanye mu rugo. Ijisho ryanjye rizakuraho. Oya, nzakubwira, nzakwigisha mwereke inzira unyuramo konyine. Ijisho ryanjye rizakugumaho. Toza ingeso. Nzakwigisha mwereke inzira unyuramo, ijisho ryanjye rizakugumaho. Haleluya. Muze mumbwira ngo haleluya.